Ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya ko kwifuriza ikaze umuntu ugeze hano ari ubwa mbere. Nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Ubaye utarakora subscribe wareba hano munsi y'ikiganiro ahantu hari ibara ry'umutuku ugakanda handitse subscribe, maze akazogera kazana ko ukagakandaho. Icyo gihe uzabushimangiye yuko iteka ryose ari we muntu wa mbere uzajya ubona ibiganiro tudahwema kugutegurira ndetse no kukugezaho 5/5. Nkwibutse ko gukora subscribe uyu munsi ari inkunga ikomeye uzaba uduhaye, ndetse uzaba winjiye mu mubare w'abifuza gufatanya natwe kubaka u Rwanda twifuza, ari nako dukomeza kubagezaho amakuru meza kandi acukumbuye. Amakuru tugiye kubagezaho ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru mbi yongeye kumvikana n'ubundi mu karere ka Huye mu murenge wa Kinazi, aho abantu 6 bari baguriwe n'ikirombe ndetse imirimo yo kubashakisha ikaba yari yakomeje. Wakwibaza ngo iyi nkuru mbi ije ni inkuru nyabaki? Kumana natwe turaje gatoya tugusobanurire ibya makuru. Ndongeye kuguha ikaze mu makuru ya Kigali News, na makuru tugiye kukugezaho amakuru atari meza cyangwa se amakuru umuntu atatinya kwita incamugongo, cyane yuko ari amakuru yakoze ku mitima y'abantu benshi ndetse akabababaza. Kuri ubu tumaze iminsi tubagezaho amakuru atandukanye ku kirombe cyagwiriye abantu 6 mu karere ka Huye, ariko kandi hari imiryango itari mikeya ikabakaba 130 yabuze ababo biturutse kubiza, aho byatewe n'imvura idasanzwe yaguye mu burengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda. Mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye. Kuri ubu abatuye mu ntara y'uburengerazuba abenshi bafite intimba ikomeye. Nubwo atabyo twenda kuza kubabwira muri aya makuru, ariko kandi turihanganisha imiryango yabuze ababo muri ibi biza byabaye mu ntara y'uburengerazuba, ndetse tukababwira yuko twifatanyije nabo muri ibi bihe bitoroshye, ndetse tubasabira no kuri Nyagasani kugira ngo akomeze imitima yabo babashe kwihanganira ibyababayeho. Amakuru y'incamugongo tuje kukugezaho ni amakuru n'ubundi tuza kwibanda mu karere ka Huye, aho ikirombe cyagwiriye abagera kuri 6 mu mvura idasanzwe imaze iminsi yibasiye igihugu cy'u Rwanda. Iyi mvura usibye kuba yarangije byinshi mu ntara y'uburengerazuba, ariko kandi iyi mvura ikomeje kubangamira cyane ibikorwa byo gushakisha abagwiriye n'ikirombe mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye ho mu ntara y'Amajyepfo. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda wungirije ACP Boniface Rutikanga avuga ko kugeza kuri ubu imirimo yo gushaka abagwiriwe n'ikirombe bikomeje gutinda cyane, ahanini bitewe n'iyi mvura iri kugwa umusubirizo idakuramo. Ku kibazo cyo kumenya aho imirimo yo kubashakisha igeze, mu gitondo cyo kuri uyu wa 4 Gicurasi 2023 yagize ati: "Navuga yuko kugeza uyu munsi nta kintu cyari cyagerwaho, kuko nta muntu n'umwe wakabonetse. Gusa nanone twari twagerageje kongeraho iyindi mashini, imashini zibe 5 kugira ngo hakomeze kwagura uburyo bwo gushaka iyi mibiri yaburiye muri iki kirombe." Yasobanuye yuko imvura igwa ikoma mu nkokora cyane izi mashini zicukura, ngo kuko ibitaka biza bikongera bikinjira aho bari bacukuye, ndetse bikongera guteza ikibazo kidasanzwe. Inkuru y'incamugongo irimo nuko izi mashini uko zicukura zigizayo ibitaka hafi yaho abaturage bari batanze amakuru ko hari umunwa abajyaga mu icyo kinombe bacagamo, izi mashini zimara kuhatunganya maze imvura yamara kugwa amazi akongera akamanura ibitaka akongera agapfuka wa mwobo, aho abashakisha bari batangiye kugira icyizere akazi kakamera nk'aho kongiye gutangira bundi bushya. Ikindi wamenya
nuko izi mashini zicukura cyangwa se ziri kwifashishwa muri ibi bikorwa by'ubutabazi ni imashini ziba ziremereye ku buryo uko zikomeza kuhasirikira imvura ihise cyangwa se irimo igwa zigenda zikahindura icyondo ku buryo noneho zitangira gusaya ntizongere kubona nuko zikora. Ibi ni bimwe mu bikomeje kubangamira cyane uburyo bwo gushakisha abababuriye imibiri muri iki kirombe cyabagwiriye uko ari batandatu. Ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'ababuze ababo bavuga yuko ngo hashobora kuba hari izindi mbaraga zibona bagiye kugeza hafi y'umunwa waho abinjiraga mu kirombe bacaga maze ibitaka bikongera bikariduka byamara kuriduka bigapfuka wa mwobo. Iyo bigupfutse ni ukuvuga ko imashini zarimo zishakisha aho zari zigeze zihita zihagarika zikongera zigatangira gukuraho bya bitaka byapfutse wa mwobo kugira ngo babone aho baza guca bashakisha aba bantu baridukiwe n'iki kirombe. Aya makuru kandi impamvu yiswe incamugongo nuko ibyumweru bibiri bimaze kurengaho umunsi umwe ndetse uyu akaba ari umunsi wa kabiri urenzeho ku byumweru bibiri ni ukuvuga yuko izi mashini zihamaze igihe kingana gutyo zishakisha ariko nta kintu na kimwe cyari cyagerwaho kuko igihe cyose bagerageje kwegera uyu mwobo bagakuraho ibi bitaka iyo bajyaga kubimaraho hakagwa imvura ibitaka bikongera bikariduka bikongera bigapfuka uyu munwa maze bigakoma mu nkokora iyi mirimo yo gushakisha abababuriye ubuzima muri iki kirombe. Izi mashini kandi zicukura ubu butaka iyo zimaze kubukuraho maze imvura ikagwa ari nyinshi ryatakaza rizakuyeho rihita rihinduka icyondo. Mwese murabizi iyo ibintu bimaze guhinduka icyondo ni ukuvuga ko za mashini ziyora nizo zikurikiraho kubikora. Ikindi kandi iyi imvura iguye nyinshi cya cyondo nacyo gihita kirekamo ibiziba byinshi bigasaba yuko habanza kuza imashini yindi ikavoma ya mazi yamara kuyavoma ubundi zikabona kongera gukomeza akazi ko gucukura. Ibi ni kimwe mu bikomeje kubangamira cyane iyi mirimo yo gushakisha ababuriye ubuzima muri iki kirombe. Inshuro zose imashini zicukura zagiye zigera ku mwobo ariko uwo mwobo bakaba batekereza yuko ari wo aba baguriwe n'ikirombe bamanukiyemo nk'uko nabikubwiye ariko igitaka bajya kugeraho kikongera kikariduka kikongera kigatwikira wa mwobo. Ibi kandi bituma abaturage cyangwa se abaturiye iki kirombe bakomeza gutakaza bimwe mu bihingo byari biri hafi aho ngaho kuko hakomeza kugenda hongerwa ahantu ho kwagurira ibikorwa by'uko bakuraho ibi bitaka kugira ngo nubwo hakongera kuriduka hazariduke haturutse kure hategereye aho uyu mwobo waba ukekwa ko waburi. ACP Rutikanga yongeye atangaza yuko hagiye gukorwa igishoboka cyose hagashakishwa uko haboneka uburyo bwo gushaka abantu. Ibyo yavuze mu magambo ye agira ati byabaye ngombwa yuko bagura aho bacukura kugira ngo bigize hirya ibitaka byari byabaye byinshi bityo ibitaka nibigwa ntibize kugwa aho barimo bashakira ahubwo bize kugwa hirya gato bitaza kongera gusatira uyu mwobo. Ariko kandi birumvikana ko bibe gusatira ingo z'abaturage ndetse bikangiza n'imyaka nyine namwe murabyumva yuko leta hari ikindi kintu izigomwa ku bw'imitungo iri kwangirika hano hantu hashakishwa aba bantu. Abashakishwa ni abantu batandatu bagwiriwe n'iki kirombe ku itariki ya 19 mata 2023 mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye ho mu ntara y'Amajyepfo. Ngiyo inkuru mbi ngiyo incamugongo twari twababwiye ni ukuvuga ngo aho kugira ngo imashini zigere aho abantu bari cyangwa se aho bikekwa ko binjiriye hahita haza ikindi kibazo cy'uko ibitaka bitabyongera bigafunga aho bari bageze maze bikarushaho gukoma mu nkokora aba bashakisha ari nako bizamura intimba yaba babuza babo
ndetse n'abandi benshi babihanze amaso ngo barebe amaherezo yabyo. Twihanganishije cyane imiryango y'ababuriye ababo muri ibi biza, haba ibyabaye mu burengerazuba bw'igihugu ndetse haba ibi byabaye ahangaha mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye ho mu ntara y'Amajyepfo. Tubabwira ko gukomeza gukomera ari bwo butwari. Ikindi kandi turagushimiye uwo wafashe umwanya ukabana natwe. Ni ukuri ni iby'agaciro gakomeye kukugira, ndetse twakifuje ko twahorana nawe igihe cyose. Ariko kandi tukagusaba inkunga y'uko wareba munsi iki kiganiro ahantu handitse ijambo subscribe ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye ko iteka ryose uzajya uhora ubana natwe, ndetse ugakurikira amakuru tukugezaho, ndetse ukabona mbere y'abandi bose. Turagukunda ndetse duhora tukwifuriza ibyiza. Yeah.